aho bakiyagire makoje bakongo zirabungabunga nyine ikigo kandi kigira cyangwa iteza kujya kugahunga ikigera ni yose kandi ari yose yarabuze mwese mwese abakurikira radio televiziyo ikonda libre ikonda ryigenga turabasuhuje turabasuhuje kandi tubasuhuzanije iyi ntabaza iturutse imweso muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni mutabare kandi mutabare impunzi z'abanyarwanda zirimo kwicwa imweso muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iryo nijwi ntabaza ry'umwe mu mpunzi z'abanyarwanda ziri mweso muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akarere izo mpunzi zimazemo igihe kitari gito imyaka irasaga 20 zirwanaho dore ko ngo HCR mu muryango ufite inshingano zo kwita no kurengera impunzi nta mfashanyo n'ubundi ngo ibagenera iryo nijwi rivugana ikiniga n'igihunga kandi tubyumve ko ari wa mutima usobetse amaganya udasobanura amagambo kumve nanone ko n'ikirima ari ikiri mu nda mu kiganiro twagiranye turumvamo intero zitarangiye neza kuko umunota ku wundi yagombaga kuvaho yari ari abunda ahunga imbunda z'abishe kuba twaravuganye n'umuntu umwe gusa si ukuvuga ko ari we wenyine wari ubishoboye wumve ko buri wese ukiriho nta shikiza afite n'utuntu twabo bari bafite harimo na telefone byose babitayeyo bari baragonze utugonyi tumenyereye ku izina rya burende izo burende birukanywemo ntacyo batwaye nta n'icyundi batwaye buri minsi irasaga 30 kandi ibi ngo ni uko bwije uko bukeye ese izi mpunzi zirazira iki wowe nawe mwese uko mukurikira intabaza wowe uharanira uburenganzira bwa muntu wowe namwe mwese mwishyize hamwe muri SOS refugee buri wese nakora uko ashoboye iki kibazo cy'impunzi z'abanyarwanda gihabwa umwanya muri gahunda zanyu wowe wifuza gufasha byihuse ngiye nimero ya konti twabajije niba iyo nkunga igera kuri izo mpunzi igisubizo ni uko ngo hari uburyo bwizwe bwo kubagezaho inkunga umutima wanyu bagenera nimero ya konti ni IBAN BE 04 06 38 89 32 44 31 mu karere ka mweso muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari inkuru yatugezeho itubwira yuko abanyarwanda b'impunzi z'abanyarwanda ziraho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu karere ka mweso nazo zagabweho ibitero zirimo kwicwa zirimo kuraswa nawe ntuherereye izo mpunzi zarashwe ubu ngubu se byatangiye gute niba wendo nta kintu bitwaye ntacyo byagutwara kugira ngo ube watubwira uko mumere ubu ngubu yego nagira ngo nicyo cyo byagenze yego n'igikorwa cy'ubugambanyi usanga giherekeje icyurwa ry'abarwanyi bahoze ari abasigaye bari mu nkambi y'i Kanyabayonga i Kisangani n'abandi bari icyo cyemezo ko mu kwa 12 ubutegetsi bwa kongo bwaciye ku ngufu bukaba neza harimo ubugambanyi nyine bwa kigali noneho rero muri mu kwa 12 dushyira mu matariki 26 28 hari ahantu hitwa i Karembe halo ndakumva i Karembe akaba ari muri
muri territoire y'abarikare yera hano kirusho ngaramira na territoire ya Rutshuru. Yee. Se haba inama y'imishime yari yobowe na Koloneli Kabundi. Umugabo za leta iyo nama yikorana na gurupa icyo afurika umutwe ushyike intwaro muri Congo utemewe witwa MDC Nduma. Uwo mutwe ukaba wayobowe n'uwitwa Gido Rugomba Tradition. Icyo gihe rero yaraje abaha intwaro wenyine Kabundi ari mu ngabo za Congo ariko muzito yaba kuba mu mutwe n'ikitwaga mbere na mbere yaranze kwa mbere kuruwa niho yaje aturutse ariko mbere akarabanje kuba muri RCD muzi ko RCD RCD nyuma yayo yaje kuvamo MDC bose n'abari bari barongera bajya mu ngabo za Congo za guverinoma icyaga kwari byose barongera bavamo bajya muri MDC kuruwa aba bose ni abantu bakorera mu ngabo za guverinoma Congo. Uyu rero Kabundi uyu wakoresheje inama yatanze ibikoresho aho ngaho kugira ngo abihe uwo mutwe wa Nduma ariko harimo n'ingabo zimwe na zimwe zavuye mu Rwanda zimwe z'abantu bo mu Rutshuru zikoramo aho ngaho niba bahaye imbunda zikomeye zigomba gukoreshwa n'abantu ba Kabora bizwi by'imbunda izo imbunda zikoreshwa n'abantu benshi yakwita ari mu rugo cyangwa za rumwe ku rugitisho. Ibyo rwose amaze kubibaha ku itariki ya 22 n'umunani zo kwa 12 bateye muri shoferi ya bwito muri lokarite binja ya harama muri tesara ya rutshuru. Noneho cyabereye aho ngaho nticyashoboye kugera aho ngaho hari muntu nkeya zirahunga icyaba kijya gitarinda aho umuntu ujya mu nyarwanda rwari zirimo bakoresha ibitero gikomeye umuntu ari kufarira hari cyane ya rubande nukabisa ya rubande aho ngaho muri bishyira muri rutshuru aho ngaho umuzanye rwagaze nyinshi n'abenegihugu bavuga ikinyarwanda bahaguye noneho ku itariki ya 30 bagarutse bagera kufarira baraza barahatwika hari muzi nyinshi hari muzi nyinshi ndetse barira barasahura barahatwika. Nyuma yaho itariki ya umunani ariko itariki ya mbere nibwo baharaza aho noneho rero ibintu barasenya aho ngaho za faringa ubwo rero amatariki ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane bavuze aho nyine muri faringa aho ngaho nyine barasenya barasahura ibintu bya kiragira zigumya kuzenguruka aho ngaho muri rutshuru. Noneho rero ubwo urumva ko nzagomba kugera kwishakira ko nzabona nyine amaramuko n'umutekano ubwo rero muri iyo nkuza MDC Nduma bahaye ibyo bikoresho n'abasirikare bari bavuye muri guverinoma ya Congo ibyo byari byabaye ku mayeri ya Congo kugira ariko ntabwo abasirikare bose ba Congo bari birimo ukumva nk'undi mukobwa undi akabundi yisibe n'undi mukobwa witwa Muzayi Mufadere zinanjye kuza kubabwira nyuma ku bugome nawe yakoreye impunzi kugira ngo azitinda guverinoma ya Congo yirabinyuza mu ntuza muri uwo mutwe nyine witwa Virwanisho kugira ngo tubaze ko amategeko nyine yahana abakongomani nyine abafurika yagiyemo agashaka kubyegeka ko mutwe wa MDC Nduma ariko ibyo bikoresho twese ubona nyine bidahuye harimo ndetse n'abarwanyi bamwe bo mu mutwe wa Nyatura nabo bo mu bwoko bwa Kinyarwanda nk'abakongomani rero bagiye kwifatanya nyine nyine zakomeje urugendo rwose aho ngaho muri Rutshuru urabona ko ngoma umutekano hari dufata igihe cyo kuvamo itariki ya makumyabiri na gatatu kuzirara nyine kwa ntazi nta cyo kurya nta myenda baratakaye. Noneho itariki ya makumyabiri z'ukwezi kwa mbere nyine uwitwa Koloneli Kayigira Mugabomba ufite icyicaro cye cy'ubuyobozi bwa gisirikare ya Rujima ntazi mu bubare ariko wicaye mu rubaya zama zigiye zizenguruka aho ngaho muga muri rutshuru zigenda zaza aho ngaho muri matisi nini dusanga noneho rero ingabo za Congo nyirizina yo na muza na rinosa
bahizi ikiti kifarese nile nafika komando maniwe mili mubaya ndanje grafi kwa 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 grafi kwa grafi kwa kwa kitu yeto ungo ate kwa kwa mbao na hara kwa imungi ungini kare mbasa kini mbibu nisho kwa mbibu jige beraga ajishame kini mbibu kwa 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 Ngo kwa le nyine baracha atira kironga ho umashamba muri musisi yamageto ngena kugira gako atarya makumi nyine tutuko ko kandere nyise itire za karonga ho yari kare nako ikatari afize mu nzidi choze nabana basiragira ubwo basiringa mu nzidi cyangwa hatanu aho bi tabiruguri yo mara ko igitere cya musisi cyari shebowe Yego. Kazibaruye insho kigira kabiri muri n'iki gicapo ngo hasheri patatire n'iyo bishu gicapo ngo n'umura hindi cyemuje kuzisha n'aki n'aho cyangwa n'iyo n'isora n'iyo n'amanda Ugu mungi, huma katika hapa njira zira jenda, njira hasa hapa zara soo mungu mba Matakana kumyaliwa njira zira sobena wala la sira jira Tukati ya kuna mungu kara hali kumine ya hiki kwewe mbuka kwenye mungu mba hizo mba Chakwa mwenshi wala atiri ya wa mungu mba ya wala kuma jirike Aba hindi wala kwa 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 Ubwo kandi ingabo zako n'izindi nyine zimo kugenda zikifata kwara yebewe harimo nitwe bakirimo gusaba gutabara izo muzi kandi cyikora kirimo muntu cyane nka bakugire bari ku butaka bwa Kongo ubu kandi ndi cyane gufata muzi ibaruye ubu kandi niba sakuje bizaza kugira ngo zishye n'uko tukafunze n'ama dekara ati zikora yandi cyo kwa cyari kandi ngo tubimenye ashe muri meye kuba fatanyije n'izo muzi kutaka bwa Kongo Nigamba yao kamenya ayo kwa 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 mungu Kita kwa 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 mungu ni zima kurebera Kwa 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 mungu Ayo unotaka ni zi mungu kwa mungu kwa kwa kundika Kwa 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 Ugwarja yaranya grawo kiryano duwa ayini kitse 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 afani kizunja afura kizunja watwa kizunja kizunja kizaniyo se kandi aniyo yarabuze atene sababu saba none zabije zibaza kubasaba ngo muhave muganga kuhava kuburyo baje kubarasa ari uko babonye ko mwaze kuhava kandi warabwiye ikana kizije kibamana kimwe yino Mwete uwa kwa kusabiru kwa mapera ya uabandere kapo ya Mwete uwa kwa mjua chuo nini Urumba mjepari na awa asikambri kwa mwako mafosh kwa mchidani wa mwike nile Mwishwa nyo mtegeke kwa mchidani Kwa hati hee na alipa mtu kwa mwini kwa mwini kwa mwini Yati ya kuna mwishu ya mwini kwa mwini kwa mwini kwa mwini kwa mwini kwa mwini kwa mwini Mwishwa kwa mwini kwa mwini kwa mwini Mwini kwa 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 mwini Ni kwa sababu ya kazi ya kutoka kwa mwalimu wa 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 kutoka kwa m
None se niyo mugerageje kuvugana n'abategetsi ba Kongo bababwira ngo iki bo abakongo batwihoreye ariyo nije kuvugana nawe wo muri sekorase akibosa kimihango akibosa nta kigiye mihago kibirimo wasikeze kadikaze wapore aho gasanga kacu bakora nyirisage n'ababizi bazi babazi kubariya amafaranga akagari bigarika ko mwoherese ko nta bangari yari nta bangari zihari nyuma harya hashize uwo muryango ushinzwe impunzi ntabwo ujye uza kubareba na gato reka da nawe ugiye uri isha neza n'isuzuma y'amazi mirena mba nta no kubaza mpamvu turageze na waje yise kuko kuko wari ukoze ifatanyije na neza na komisiyo ya kongo ishinzwe iby'impunzi nyine urumva ko abasebaga ntacyo yakora yose ntibije gufatanya kandi uwo muryango ni uwa kongo bose baragize kugena kuko wese nta kibazo yashyizemo yonyine udafatanyije niyo komisiyo ya kongo ishinzwe iby'impunzi kuri kongo. Murabona bifuza icyo abo ngabo babarasa, barashaka ko muhava, barimo kubarasa kugira ngo babice gusa byo kubica, barashaka ko mujya mu Rwanda. Ese iyo baje bababwiri mbere y'uko barasa? Ntabwo bana tujya mu Rwanda, ntabwo bana tujya mu Rwanda, kuko ubutaka bwa Kongo urebye akakurangiza igicucu mu nzu y'Abanyarwanda kiri ku butaka bwa Kongo, ndetse akiri ngo kiri kwa kugira ngo kiri kwa kugira ngo kiri kwa kugira ngo kiri kwa kugira ngo kiri kwa gukuri banza biye ni gitari ari kera nani kuma kigira ko se ni bwe cyasegera ni saro ni saro ni saro ko kuna ico saro ko ba muzi cyose kwa kitu ta kaza ko uri mukumbwa yuko mwatatanye ariko se nkaho ngaho muri mu murangani bo ari kiri ko se kiri mu hobi bo ure de kimeso ni fabu kani wa mwashi ya je hirya na hirya yego ngaho maga de ko tashi ya je mu bice bice je ne kuri kiri na bice hari ata wo ndi bu dikoni ubi je to mushu mu tuvugana wuri nkamba muri mafisiyama bimwe mu majyepfo cyose kandi ngiye kugira ngo mwambuke amashyamba yawe ngaho ntabwo ubwanjye ubwo nuvuga ko barabarashe utwo mwari mufite ubundi hashyira ariko hari ubwo ubaha icyo kurya cyangwa nimwebwe mujya kwijajabira nta kintu na kimwe yigize iduha kandi tuyazanye nk'imibare yacu yasabye ko twakora ku mazometirike nyine ubwo navuga ibice nyine mfatanyije niyo komisiyo ya kongo ishinzwe iby'impunzi nta muti wazuhaye ntaki ngo ku itariki yarababeye cyangwa ino kirangira ariko reka tugende dutege tatu na biri dutege banaturaseho ngo babone gutanga muza ikarita n'andi mpunzi n'amafaranga n'uburenganzira n'iriya n'ikirangantego cy'impunzi akagira ubuhungiro ku butaka bwa kongo ariko byose nta kintu kigize gikorwa niyo mibare ifite aho ngaho no kuzitora wa nk'ubu ngubyo byose niba nyine nk'ubu nta kimwe iriya amakora kandi ifite ariko imibare irayifite irabaga ifite hari ize neza barayifite uko babiri ubwa mbere barareba bakavanga imibare kigali kari yabyita mu mibare hari myinshi ariko kandi yose bamara irangije yose igahumye amagana ya mirongo inani akihita imibare myinshi ngo nanjye bakora ibindi cyangwa abanye bakora ibindi imibare igera muri za ma mirongo itanu magana atatu wenda isenge kwawe twamaze kugera mu mpande zose twase ngo akajya gukoramo ubwo rero tujye twumve uburenganzira bwacu bwaragize bituzi ko bimeze byose mu nzu ziri hanze kandi bakajya gukora mu nzu ziri hanze zireze mu nzu zirakurikije ngo ngo ni bitwe ngo ntabwo twaga ari kandi gusa nabyo byose byose kigali rero bigashaka rero kurangiza mu nzu ni wowe mbijyanye ariko kiba gishinzwe izina cyangwa ndimba mu nzu ifite ubwo bwakoze abantu byose bikorwa harimo akagambane n'abayobozi bamwe n'abamwe ndetse n'abagisirikare n'abisivire kuri ubu bwa kongo ubundi mu bihe nk'ibi ngibi usanga abana abagore aribo bamerewe nabi ubu ngubu nk'ubu muri uyu munota tuvugana turimo kuvugana abana abagore batwite se abasaza bari hehe bameze bate abo rwose bamerewe nabi cyane bohema baje kugura nabi bagiye guhabaga mu nkanzi yo bakoze ikanzu ya dekarasiyo de gere ubu gafite iyo mugenzi wa nyagiwe araza kwishyura akamuganisha abagore bafite amerewe nabi abakecuru n'abana ibi gateye ndetse ko ntangirire ubu ni ubwikanzu ndetse muri make none se nk'ubu murabona murumva muzihanganira kubaho gutya yewe uza mutamenyeye kutegereza amahanga azakora ngira abe ibihumbi magana
Wowe se tuganiriye wowe muri iyo nkambi hari icyo ushinzwe muri uyoboye impunzi ufite uwe mwanya cyangwa na uri impunzi gusa kimwe n'abandi Ndimunzi ngaho umukomere rero I don't think it's that.